ushoga wenu makuba na mawe ndi hano numa ndi hano numa numa mungu ushoga wenu makuba na mawe ndi hano numa wantoye iri munda ya mama Urukiruko rwa mugahunga twiteguye kuvuga yego kristo cyane gasani yesu
yesu dukomeza tutorwe mu ntumwa nziza dukorere mu ngata bakuru bacu kugira ngo twima Mukoshe, tumashimire, kujeni za batika kibatu.